Indirimbo njyanisa nsanga ahantu hose bayizi kandi bayikunda ni indirimbo ivuga ngo nzasanganira umwami ageze mu kirere ni indirimbo ivuga ngo iyo ntekereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi cyane iyo ntekereje umugabo witwa Yesu rero umunsi umwe nicaye mu rugo nari ntwite inda y'imfura yanjye y'umukobwa ari amezi arindwi inda yari nkuru haburaga amezi abiri ngo ivuke iyo ndiza kubura nisanze inda yabuze nyoberwa inda aho yagiye nyuma yaho mbibwira umutware ndamubwira nti Sheri uzi ko inda yabuze inda yarabuze rero ntwite inda y'umwana wanjye w'imfura biranyobera ariko kandi ntabwo nakutse umutima naravuze nti Imana niyitureberera aho twe tutareba twararyamye umutwara buri bitotsi mu by'ukuri ariko njye ntabwo navuze ibitotsi njya nibuka naragiye ndapfukama muri salo mbwira Imana ngo Mana ni wowe ujye utureberera ibyo twebwe tutareba rwana uru rugamba agendagiye niryamire njya setsa abantu oya namusize mu cyumba urumva twari muri salo igihe dufungura dutaramye ntabizi ko inda yabuze koko ntabwo ibyandiye cyangwa ngo ngire wenda iferunaka ku mubiri wanjye watuma wenda mvuga ngo ngeze ikibazo gusa twageze mu cyumba ndebye sanga inda yabuze biranyobera b'imbere ikibazo noneho b'imbere ikibazo rero naramubwiye nti se ntuzi ko inda yabuze iwe yumva ko ndi kumuderanja wenda ndashaka gusinzira arambwira ati ariko niba udashaka kuryama waretse nkiryamira ndamubwira nti nyamara n'ukuri inda yabuze ahita afata kuvurera ariroroza ntakosheri wambabariye ukareba kuko ni inda yabuze abonye nakomeje kumuderanja rero nibwo yandebye mbona agize ikibazo kirenze icyo nagize turaryama ariko mpita njya muri sarates ugiye ntindaje ndabyibuka napfukamye hagati y'intebe ebyiri ndangije mbwira Imana nti Mana ni wowe ujye utureberera ibyo twe tutabona nti rero ibi ngibi iki kibazo mpuye nacyo ni wowe ukizi ngaho sigara urwana uru rugamba agiye kwiryamira nibyo nari mbabwiye nti njya nsetsa abantu ngo muri gift Imana yampaye ibitotsi nta kintu na kimwe kijya gituma ndasinzira nta mpamvu nimwe nimwe ibaho yambuza gusinzira umva nimwe ariko uko yabisa kose kandi nta kintu nyantekereza iminota myinshi ngo numve nubwo cyaba gikomeye ngitekerezaho gatoya ubundi nka kijugunya nkeha amahoro yo mu mutima ngo rero twararyamye burakeye ariko naricuraga nkumva ari kwimyoza Mana yanjye mbese yabuze amahoro bego burakeye buca n'ubundi ndayabuze ajya ku kazi noneho bigeze ku manywa nko mu masaha 8 twari duturanye na bambonye Israel twabaga mu gipango kimwe hano mu Rwanda nejo bundi rega nakoreye ubukwe hano muri restoration muri 99 muri uwo mukobwa wanjye namubyaye muri 2001 mu kwezi kwa mbere urumva icyo gihari ashobora kuba hari ngahe tugereranye namubyaye mu kwa mbere muri 2001 ubwo rero ndavuga inda yari amezi arindwi icyo gihe urumva nyibura urumva rero nibyo nyuma yaho rero mama wa Israel mbonyi ni nkora mutima yanjye ni inshuti yanjye cyane naravuze ari si ibi bintu ndabyihererana njyenyine reka ngende murebe mubwire nk'umumama mukuru mwereke ibimbayeho mubaze nawe ambwire malheureusement narahageze nsanga adahari mu nzu iwabo twabaga mu gipango kimwe bo bari mu nzu nini natwe turi mu yindi ntoya nuko subira mu rugo nyuma yaho ndatuza nyuma y'isaha ndavuga ya reka njye kureba umuganga wanjye mubwire mwereke ibyambayeho none mpageze ambonye ati byagenze bite habona inda ntayo ni yarashyize iragenda rwose hanyuma arambwira ati ngwino hano turebye arashakisha hari akantu bajya kameze nk'iki se buriya hari akantu bajya bakoza ku nda kugira ngo bumve ko umwana ahumeka neza arashakisha agashyira ku gutwi akumviriza rekada agahindura hano akumviriza rekada avuga ati ibi bintu ni ibiki ati njye biranyobeye n'umudokteri arambwira ati ibi ni ubwa mbere mbibonye nuko navuye aho inda yayibuze ndataha ngenda nifubitse igitenge mpisha niyambariye igikanzu mbese nta busobanuro nari mfite
ngeze mu rugo nyuma y'iminsi itatu ku munsi wa kane ndibaza ku munsi wa gatatu cyangwa wa kane ndibaza ari bw'inda yagarutse nuko ngo uko yagiye ntabyumva ni nako yagarutse ntabyumva ngiye kubona sanga inda yongeye yagarutse ako kanya ntekereza imana ndavuga ni imana buriya iwe ubizi noneho maze kumubyara rero njya mbyibuka nta kinini nanyoye oya kandi mu byukuri nubwo byari bimeze bityo ntabwo nari mfite ubwoba buriya kubera tutagira ubwoba urumva ni ya mbere noneho umugore aba yifuza cyane yego numvaga ntuje mu byukuri na mama yari amaze kwitaba imana mama yitabye imana ndi umugeni maze nk'amezi atandatu ashyingiye nta wundi muntu numvaga nari bubaze uretse mama wa Israheli mbonye wari nkora mutima yanjye ubwo ndabigumana gutyo indiza kugaruka ntabyumva ntabizi Imana cyubahe ndavuga nti Imana urakoze noneho maze kumubyara aryamye muri Berso nibwo byagarutse ndibuka ndavuga yo ese burya iriya ndayo uyu mwana yari yagiye iyo ndirimbo rero nibwo yanzamukagamo yanekereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi cyane Hera mugito ndobukira sinabimara ubwo rero natekereje nibindi byinshi imana yagiye inkishamo ndavuga ngo mana warakoze nzamura imana icyubahiro iyo ndirimbo rero yaje ari igisubizo mu gihe cyayo ndagira ngo mbabwire abanteze amatwi ko iyo ndirimbo hari abantu yazuye bari bapfuye hari umumama wigeze kumpamagara ndi gukora ikiganiro kuri radio ni radio yihe narindi yo sinibuka neza arahamagara aravuga ngo ni mumeririyane tuvugana ati iyo ndirimbo hari umuntu wantekereye CD ngo agiye Afrika y'epfo kwivuza ati nari narivuje byarananiranye hano mu gihugu ati biba ngombwa ko njya Afrika y'epfo kwivuza ati ndi ku kibuga umuntu ampereza kado ya CD ati ndayijyana ngezeyo nta nibyo nitayeho nuko ati abaganga barampima bagombye kumbaga ati hanyuma nza kwibuka ko hari gift umuntu yampaye azabagwe ejo ati ndavuga ngo ariko wafata iyo gift nkareba iyo CD ngo nkumva ibirimo ati nari mfite akaradiyo kanjye kajyamo CD antinyishiramo ati ndirimbo ziraza ivaho yindi za yindi ivaho yindi za ati hageze iriya ndirimbo iyo ntekereje umugabo witwa Yesu ndabyibuka icyo kiganiro tugikora twari kumwe n'uwitwa Aimable Rugari wo muri Rehoboti twari kumwe na Douglas barabyibuka neza niba bankurikiye mu byukuri aravuga ati uko iyo ndirimba igezweho atukuririmba nagiye numva ibintu bimanuka bimva ku mutwe numva ari ibintu biremereye nsa n'uwikoreye inzu ati ngiye kumva numva biguye hasi ati numva mbaye muzima ati ayumva araruhutse ati bwarakeye ati ngeze kwa muganga bapimye ya indwara barayibura indwara barapima barayibura baramubwira bati byagenze bite ati nanjye simbizi bukeye ati tegereza tuzongere dufata ibizamini barongeye bafasha ibizamini basanga n'ubundi ari mutaraga ari muzima baramusezerera arataha ati n'ubundi muzima n'ubuzima bwanjye ati nakize kubw'iyo ndirimbo urumva rero imana hari igihe yemera ko duhura n'ikibazo runaka kugira ngo kizakemure ikindi kibazo ku muntu runaka rero iyo ndirimbo yakoze imirimo ikomeye hari undi musirikare wigeze kumbwira ati naragiye njya munsi y'igiti munsi y'inzira ngiye kwiyahura ati namaze kudeseda ko ngiye kwiyahura ati ngiye kumva numva umuntu aratambutse haruguru y'inzira acuranga iyo ndirimbo iririmba ati numva ndigaya ati ndeba hirya no hino ndavuga ati ubu nta bantu bambonye ko nari ngiye kwimanika ati ndavuga ngo mana mbabarira sabye imbabazi umbabarira igikorwa nari ngiye gukora ati ndongera njya mu rugo ati ubu ndi muzima kubw'iyo ndirimbo urumva rero Imana itanga indirimbo nako itanga ikigeragezo runaka kugira ngo kizagira icyo kimarira abantu mu gikwiye umuziki wa Liliane nta washidikanya ni umuziki wakijije benshi ku mutima kuko amagambo akubiyemo ni amagambo umuntu wese yaba umuntu ukunda gospel cyangwa utayikunda yakumva kubera yuko ni umuziki nyine
nkizongera ugiye duha wagize benshi ukize Liliane Kabaganza amaze kugira album zingahe ni ya album y'umwe ariko kuri Kabaganza ntabwo ndakora album nyinshi aho mviriye muri Rehoboti ngo za album eshatu nakoze iri album ya irimo abiringi witeka bameze nk'umusozi Sioni hanyuma za gukora nanone album y'igiswahili harimo 10 indirimbo 12 indirimbo z'igiswahili zirimo sibabayiki ne naraha na furaha n'izindi ya hamwe n'iriya rero album ya nyuma merutse gukora nayo mu bihe byashize yitwa ngo ejo ni heza wabaye muri Rehobote uza kuvamo ariko hari ikintu kinini Rehobote yakoze ku muziki wako byagenda kose amateka yo muri Rehobote ubona ni iki bivuze kuba warawe muri Rehobote ni iki bisobanuye kuri kuba Kabaganza yaranyuze muri iriya korali ikomeye cyane ifite amateka mu gihugu ubundi rero kuba muri korali umuntu ahigira byinshi hari byinshi umuntu ayigira muri korali kandi hari byinshi umuntu agenda yigira ku bandi kuko burya nta muntu wigira uko muba muri korali mugenda muzuzanya rero Rehoboti ya mbere y'umugisha ne twabanyemo n'abakozi b'Imana batandukanye twakoranye umurimo w'Imana kandi buri wese aba umugisha kuri mugenzi wiwe ya muri iki gihe umaze iminsi yego muri Kenya ariko se nta ndirimbo wakoreyeyo nta mishinga wakoranye wenda n'abahanzi bo muri Kenya nabo bakomeye cyane muri gospel harabahari benshi urakoze cyane urumva iyo umuntu akiri umushitsi uratuza kugira ngo ubanze witegereze ubanze uganire n'abahamenyereye abakozi b'Imana batandukanye nyuma yaho uzahaguruke hari icyo hari dufite ku gihugu urimo kigishitse rero ubu ngubu nibwo ngiye guhaguruka ubu nibwo ngiye gukora ndashima Imana cyane n'ubu ndabivuze nsheshe urumeza Imana yambuje n'umumama nigiyeho kuririmba witwa Mary Etienne Mary Etienne natangiye kumva indirimbo ze ndi umwana ufite imyaka 12 nkajya kuri radio nkumva indirimbo z'ijoro n'amanywa ndamukunda mbese mwimariramo nuko hari mutamuzi mwumvise nuko ndirimba mbese niwe nigiyeho kuririmba numu mama w'impomyi yavutse atareba kugeza n'ubu ni impomyi ejo bundi mu minsi yashize mu kwezi gushize Imana impuza nawe birandenga ndaza kukohereza amafoto byarandenze mutekereza amateka turakundana ubu ni inshuti yanjye ubu turi gupanga ko mu minsi itari miremire turi bukorane nawe indirimbo yarambwiye ati genda wandike indirimbo hanyuma uyinzanire nanjye nyandike mu buryo bwiwe nyine bw'abantu batareba ati hanyuma tujye muri studio tuyikore numa sinzi uwo munsi nusohora nzamana nzashima Imana byarandenze na postinze n'amafoto turi kumwe nariza amaso yabaye umuriro sinzi uko nabisobanura uwazaba ari umunezero wanjye ugira gatatu mu buzima bwanjye gukorana na Mary Etienne uwa mbere nzabibabwira ubutaha tunyurira muri bake no kuba baradukurikiye bagomba ku nabo bageza amatsiko ubu byagenda kose aya nzabibabwira okay reka tukwihanganire ubwo ubyifuje gutyo dukomeze n'ibibazo bindi uba muri Kenya ubona ukuntu industry ya gospel ibayeho hariya hari n'ukuntu yahantu yizi bayibayemo igihe kinini imyaka yawe yose niki u Rwanda rwakwigira kuri Kenya kugira ngo gospel yacu yo mu Rwanda izamuke igere kuri level ya Kenya hani bageze hariya ubona baha gaciro cyane murimo w'Imana kuruta hani wacu niba umuririmbyi bamutumiye gukora umurimo w'Imana mu itorero runaka bamuha gaciro nawe agasubira mu rugo avuga ati mvuye gukorera Imana kandi bikorwa nakoze Imana yanyituye mbona rero hari yabaha bakoze b'Imana agaciro cyane kurenza hano kuko urebye abantu bakize hariya na abagospel abantu bafite ubutunzi bafite amafaranga n'abaririmbyi ba gospel mpereye wenda kuri nkuri ya Evelyne Wanjiru nawe ni inshuti yanjye Imana yampuje nawe turahorana azi wanjye nanjye nkagiwe hari ibitaramo byinshi twagiye duhuriramo nawe by'abanyakenya ariko ntabwo turakorana indirimbo ubu nasize hari konseri yari afite mu minsi ishize
yagiye kuruhuka ariko nagaruka nawe hari projet dufitanye ndetse na Tumaini nawe hari projet dufitanye ahubwo we tuza nkiva hano tuzahita tujya muri studio deja twarayitangiye ndumva rero mu minsi iri imbere hari ibyiza mishi y'abakunzi banjye hano mu matorero atandukanye ntabwo ndi umuntu yajyamo cyane ariko nibyo numva bivugwa kuri radio n'abahanzi ubwabo ko usanga n'urugero niba nsengera mu idini X reka singira iryo mvuga pasteri wanjye ntabwo ashaka ko ndivamo ngo mbe najya handi kutanga ubwo butumwa bwiza icyo kintu nkakabaganza ukivugaho ukibona gute ni ikintu cyiza kirakwiye cyangwa kibangamiye abakozi b'Imana nkamwe yego njyewe ntabwo nabishima kubera ko niba Imana yaraduhamagaye ntabwo yatu ntabwo turi kidendeza ahubwo turi amasoko atemba ajya hirya no hino ntabwo rero tugomba kubamo abo mu nsengero gusa tugomba gusohoka tukamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana niba Imana yaraguhamagariye muri ADPR ni urugero cyangwa ikaguhamagarira muri Zion muri restoration n'ayandi matorero ntabwo araho gusa ugomba kuba ngube ikiziba kidatemba genda ugere n'ahandi ibikurimo ubitange isikeneye kumva ibikurimo amahanga akeneye kumva ibikurimo ndetse n'igihugu cyawe hari benshi bagukeneye none se niba gukingirana ahantu hamwe ese bizaba bivuze iki ikindi cyakabiri nk'abo bana bakingiranwa izo mpano zabo zigakingiranwa mu itorero icyambere ese babamariye iki ubuzima ni amafaranga udafite amafutorero rimuha yes niba bashumba baguhambiriye ahantu hamwe ngo guma hano niba mumenye hari abana ya niba biteho hari n'ikindi kintu kibaho ko wenda akabaganza ku giti cyawe ndabizi neza nta muhanzi ngira ngo uririmba indirimbo zisanzwe mwakoranye indirimbo ariko hari benshi babyifuza bikananirana kubera wawe bya bindi twavuga byo kuzirikira umuntu mu itorero ubona hari icyo bitwaye kuba wenda n'urugero nge ndi umuhanzi uririmbira Imana nakenera gukorana indirimbo n'undi muntu utaririmbira Imana kugira ngo ubwa butumwa bw'expanding bugere kure hari ikintu nyewe nemera buryo Imana ntabwo igihuza abantu kubusa Imana ihuza abantu kubwo umugambi ndetse n'impamvu runaka niba Imana impuje na Joel n'urugero yewe ndi umurokore iwe atari umurokore hari ibiganiro byanjye bitandukanye nibye hari ibiganiro byiwe bitandukanye n'ibyanjye rero yewe ngomba kumubera umucyo mu biganiro tuganira nkamubera umucyo nkamuganiriza nta buryo ushobora kubwiriza umuntu rega mudahuye habwo ishobora no guhura umuntu mutaganira mbere na mbere kibanziriza byose ni uguhura n'umuntu mukaganira ukamenya icyerekezo kiwe ntiwakwegera umuntu mudaha wese wahugura umuntu gute mutaganire cyangwa mutegeranye ni mwegerane n'umuntu noneho umubwirize yego Liliane wenda tutarakurekura turashaka ngo ugira icyo usangiza cyangwa sharinga n'abantu bakunda umuziki wawe bamenye ko wageze mu Rwanda ushobora kuba hari ubutumwa wari ufite ku mutima wumva wababwira uyu niwo mwanya mwiza tuguhaye ni byinshi numva nababwira icya mbere mureke twite ku iherezo ryacu ndumva icyo kintu ari cyo cya mbere nababwira buri muntu wese amenye uko ahagaze muri iki gihe abantu barahuze bahugiye muri byinshi bitandukanye ubuzima bwarahenze abantu barahuze ariko muri ibyo byose tugerageze no gushaka akanya gatoya duhereza Imana muri wa mwanya muri bya bindi byose twirirwamo bya bindi byose turaramo bakunzi banjye nshuti mu nteza amatwi mureke tuzajya dushaka n'umwanya mutoya tugenera Imana tuvuge ngo wenda kuwa mbere nzajya mfata iminota 20 hamwe n'umuryango wanjye tugira icyo tubwira Imana mureke dushaka umwanya muto muri byinshi biduhugije tuwuhereza Imana ikindi cyakabiri nabwira abakunzi banjye nabasaba kuzajya badusengera muzajya mudusengera ntimuzajya mudukunda mu magambo gusa ntago bihagije muzajya mudusabira kuko ntabwo twakwigira twenyine kutubwira ngo muradukunda ntibihagije turabishima pe Imana ibahe umugisha ariko muzajya mugerageza no kudusabira ku Mana ufate n'iminota 2 uhamagara Imana ubwira Imana uti Mana Liliane yambereye umugisha Aline Gahongayire yego cyangwa se
Simon Kabera cyangwa Gabi nabandi bambereye umugisha mana ndakwinginze ngo nawe ihaze kwifuza ku mitima yabo mbasabiye imigisha bagirire neza iryo sengesha imana zaryumva kandi nawe uzabukoze ikintu gikomeye muri iryo vuga butumwa tuba dukora Kabaganza reka tugushimire tukureke uruhuke witegure iki gitaramo ufite mu kanya hanyuma dukomeze dushimire abantu badukurikirana bakunda umuziki wa Kabaganza n'abandi bose bakorera Imana tugushimire ko wemeye ko tuganira nawe kandi ikindi gihe ni tubyifuza na guzaduha umwanya yego murakoze nange ndabashimiye Imana ibahumugisha amen